kurota wapfuye bishobora kuba ibintu bitera impungenge ndetse no kukubangamira nubwo inzozi zawe zishobora kuba zivuze ku rupfu rwawe cyangwa se uko abandi ushobora kwibaza icyo bivuze ndetse n'icyo bivuze ku buzima bwawe muri rusange niba umaze kugira inzozi zirebana n'urupfu nturi wenyine kuko ibi ngibi ni ibintu bisanzwe kugira inzozi zirebana n'urupfu nk'uko umuganga Dr. Shelby Harris umuganga mu by'ubuzima bwo mu mutwe abisobanura ndabasuje kandi mbaha ikaze mu kiganiro cyacu Psychology for Better Life aho tugenda turebera hamwe indwara zo mu mutwe ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe muri rusange n'ubuzi wa none tugiye gusesengura ibisobanuro ku nzozi zimwe na zimwe zifite aho zihuriye n'urupfu ngiye bakusanyirije kandi ugiye kubagezaho Demuhire psychologist by Kaz. Kwa kwibaza utese ubundi inzozi zirebana n'urupfu zihagarariye iki inzozi zacu ntizishobora kuba zifite ibisobanuro nyabyo kuko tuba twabirose ahubwo zivuga mu buryo bw'ibimenyetso nk'uko Lauri Rauldberg umusesenguzi w'inzozi wemewe abisobanura urupfu urw'inzozi cyangwa se urupfu mu nzozi rushobora kutaba ibya nyabyo ahubwo akenshi ruba ruhagarariye impinduka gusoza igice runaka mu buzima cyangwa se iherezo ry'ubuzima nk'uko uyu Rauldberg abisobanura urugero niba ubonye inzozi zigaragaza urupfu rwawe bishobora kuba byerekana ko hari igice cy'ubuzima bwawe kigeze ku iherezo ryacyo cyangwa se niba ubonye inzozi z'urwawe cyangwa se urw'abandi bishobora nanone kuba byerekana ko umubano wawe n'uwo mu cyangwa se ikintu icyo ari cyo cyose uhagarariye uri guhinduka aho gufata inzozi zirebana n'urupfu nk'ukuri Rauldberg asaba ko wabitekereza nk'ubutumwa buva mu bwonko bwawe bw'ibanga cyangwa se hazwi nka unconscious mind ku gihe kigeze cyo kwimuka cyangwa se gukura niba igice cy'ubuzima bwawe kigeze ku iherezo ubwenge bwawe bw'ibanga ubu buzwi nka unconscious mind bwigaragaza nk'urupfu kugira ngo ushobore kubireka byoroshye kandi witegure gukura vuba ikintu runaka kitakikubaho reka noneho turebere hamwe uko inzozi zirebana n'urupfu ziba zimeze kuba mu nzozi zawe ushobora kuba wibona wapfuye bishobora gutera impungenge ndetse no gutuma wumva ibyiyumvo bitandukanye ushobora kumva agahinda ubwoba impungenge kutumva neza cyangwa se ukagira n'ishyari nk'uko Dr. Harris abivuga uretse ibyiyumvo bikomeye cyane ushobora no kumva ibimenyetso by'umubiri nko kumva urushya umutima kuhumeka nabi gucika intege kubira ibyunzwe byose bikaba mu gihe cy'inzozi bitewe n'ukuntu inzozi zimeze ndetse n'ukuntu zibuka iyo byutse ibyiyumvo byo mu nzozi bishobora kumara igihe kinini kuba ufite inzozi zirebana n'urupfu bishobora no gutuma witekerezaho cyane ku bihe byawe muri iki gihe n'iki inzozi zishobora gusobanura cyangwa se kuba zirebana nacyo ni byiza kwibuka ko kuba ufite inzozi zirebana n'urupfu bitavuze ko hari ikibi kizakubaho kubera ko izo nzozi zerekana ibintu urimo gutunganya ndetse no gucamo ibitekerezo umaze kuganira cyangwa se ibintu waba warabonye ndetse wumvishe reka noneho turebere hamwe ubwoko bw'inzozi zirebana n'urupfu ndetse n'icyo bivuze Rauldberg aradufasha gusobanukirwa neza icy'ubwoko butandukanye bw'inzozi zirebana n'urupfu ushobora kuba buvuze inzozi zirebana no kwicwa k'umukunzi wawe izi nzozi zigaragaza ko umukunzi wawe ari gupfa zishobora kuba zerekana ko hari impinduka mu buryo bw'umubano wanyu nk'uko Rauldberg abisobanura cyangwa se bishobora no kuba bisobanura ko umubano wanyu ugiye kurangira cyangwa se uko mubanamo kugaragara inzozi zirebana no kwicwa k'umubyeyi wawe inzozi zirebana n'urupfu rw'umubyeyi wawe zishobora nazo kuba ziterwa n'impinduka mu buzima bw'umubyeyi wawe cyangwa se impinduka mu mubano wanyu nk'uko Rauldberg abisobanura ariko kandi avuga ko umubyeyi wawe ashobora no guhagararira igice cy'ubuzima bwawe muri iki gihe umubyeyi wawe ashobora guhagararira uruhare rwe nk'umubyeyi mu butumwa bwe Rauldberg asaba kwibaza ibi bibazo bikurikira ese uburyo ubona umuryango wawe nk'umubyeyi bwarahindutse ese urimo kugorwa no kuba
umubyeyi kandi wumva ko amahirwe yo kubigeraho agoranye. Ese urimo kugira ikibazo n'umwana kandi wumva ko ubushobozi bwawe umubyeyi butari kugufasha ndetse ntacyo uri kubasha gukora? Ese wafashe umwanzuro wo kutagira abana? Ahubwo n'igitekerezo cyo kuba umubyeyi kiba kidashoboka? Kwitekerezaho ibi bibazo umaze kubabwira bishobora kugufasha neza kumenya impamvu z'inzozi zawe zo kurota wapfushije umubyeyi wawe. Inzozi zirebana n'urupfu rw'umwana wawe, izindi nzozi zishobora kuba ziteye umubabaro cyane kubera ubwoba n'agahinda wumva mu nzozi nk'uko Roundberg abisobanura. Ariko asobanura ko izi nzozi akenshi ziterwa n'ibyiciro mu buzima bw'umwana wawe. Nk'ibi ngibi: kwiga kugenda, urugendo rwo gukura, kwiga gutwara imodoka ndetse no gushaka ibyangombwa byayo, cyangwa se gutangira kujya muri kaminuza. Izi nzozi zishobora kuba igice cy'ubuzima bw'umwana wawe kigeze ku iherezo. Ni uburyo bw'ubwenge bwawe bwo kwibuka guhereza igihe n'iherezo ryiza ku mwana nkawe nk'umubyeyi. Hari inzozi kandi zirebana no kwicwa k'umuvandimwe wawe. Inzozi zirebana n'urupfu rw'umuvandimwe wawe zishobora kuba zerekana ko umubano wanyu uri kugenda uhinduka, cyangwa se ko igice kimwe cy'ubuzima bwe cyahindutse. Ariko umuvandimwe wawe ashobora kandi guhagararira igice cy'ubuzima bwawe mu nzozi nk'uko Roundberg abisobanura. Urugero avuga ko niba ufite imiterere yihariye mu buryo bumwe n'ubw'umuvandimwe wawe, cyangwa se niba hari igice kimwe cy'ubuzima cy'umuvandimwe wawe wumva ko muhuje cyangwa se mugihuje, izi nzozi zerekeranye n'urupfu rw'umuvandimwe wawe zishobora gusobanura ko icyo gice cy'ubuzima bwawe kiri kugenda kirangira. Hari inzozi kandi zirebana no kwicwa kw'inshuti yawe. Inzozi zirebana n'urupfu rw'inshuti yawe zishobora kuba zerekana ko umubano wanyu urimo kugenda ugabanuka, cyangwa se ko hari impinduka mu buzima bw'inshuti yawe, aho umuntu bivugwa ko atakiri uwo yari asanzwe ari we nk'uko Roundberg agenda abisobanura. N'ubundi hari inzozi kandi zirebana no kwicwa kw'itungo cyangwa se inyamaswa yawe, kumwe abantu babifite itungo cyangwa se inyamaswa nyine bikundira ndetse babana nayo. Ibisobanuro by'izi nzozi bishobora gutandukana bitewe n'ubwoko bw'inyamaswa mu nzozi zawe, kuko inyamaswa zitandukanye n'ubundi zishobora guhagararira ibintu bitandukanye. Ibi ngibi n'ubundi Roundberg agenda bisobanura mu bitabo bye bitandukanye bivuga ku nzozi. Urugero avuga ko imbwa zishobora guhagararira umubano kubera kamere yazo yo kuba inshuti n'abantu muri iki gihe. Inzozi rero zerekeranye n'urupfu rw'imbwa yawe zishobora kuba zerekana ku mubano cyangwa se umubano wihariye ugirana n'abantu ukunda uri kugenda ugabanuka. Ku rundi ruhande asobanura ko gato zishobora guhagararira imibanire, ubuzima bw'imyororokere cyangwa se ubwigenge. Bityo inzozi zirebana n'urupfu rw'inyamaswa yawe zishobora gusobanura ikibazo cyo kubura umubano, kubura ubushobozi bwo gutwita, cyangwa se kubura ubwigenge mu buzima bwawe. Hari inzozi kandi zirebana no gushyingura, irimbi cyangwa se indi migenzo ijyanye n'urupfu. Mu irimbi ubusanzwe ni ahantu dushyira abapfuye, bityo mu nzozi bishobora guhagararira ishyaka ryo gushyingura ikibazo runaka gikomeye ndetse no kwimuka kuri cyo, kuko umuhango wo gushyingura nawo ushobora guhagararira nyine inzira yo gukemura ibibazo cyangwa se ikibazo runaka gikomeye ndetse no kwibuka impinduka ziri kuza mu buzima bwawe. Hari inzozi zirebana no kwica umuntu. Nubwo urupfu ari ibintu bisanzwe, kwica ni ugukoresha imbaraga. Bityo inzozi zirebana no kwica umuntu zishobora kuba zerekana ko urimo gukoresha imbaraga nyinshi mu buzima bwawe kugira ngo ibintu bihinduke cyangwa se bihagarare. Hari inzozi kandi zirebana no kwicwa. Niba ari wowe uri kwicwa mu nzozi, bishobora kuba bivuze ko wumva ukeneye cyangwa se utunganye kugira ngo uhindure ibintu cyangwa se ushyire iherezo ku bintu bimwe na bimwe mu buzima bwawe. Izi nzozi zishobora kuba zivuze ku mpinduka uri kwakira. Hanyuma rero inzozi zirebana no kwiyahura. Niba usanzwe utari mu gihe cyo kwiyahura cyangwa se udafite ibitekerezo byo kwiyahura muri icyo gihe urimo, izi nzozi ushobora kurota zishobora gusobanura ko urimo gutunganya impinduka cyangwa se urimo gusubira mu buzima bushya nk'uko Roundberg abivuga. Ndakwibutsa ko niba ari wowe cyangwa se umuntu ku
gahunda ufite ibitekerezo byo kwiyahura bitari mu nzuzi amagara abajyanama b'ubuzima cyangwa se utuvugishe kuri adresse tuba twatanze kugira ngo ubone inkunga n'ubufasha ku mujyanama w'ubuzima bw'umutwe wizewe. Hari inzuzi kandi zirebana n'imibiri y'abapfuye. Umubiri w'umuntu wapfuye mu nzuzi zawe ushobora guhagararira ikintu mu buzima bwawe kitakibaho, kitagira akamaro cyangwa se kitagikoreshwa neza nk'igitekerezo, umubano cyangwa se akazi ndetse n'ibikorwa runaka nk'uko Roundberg twagiye tugenderaho nyine abisobanura. Ubwenge bwawe bwibanga buzwi nka unconscious mind nk'uko nagiye mbibabwira bukwereka ibingibi mu buryo bw'umubiri wapfuye kugira ngo ushobore gufata ibyemezo byabyo bikaba byagufasha kubireka, kubishyingura ndetse no kwimuka mu buzima bwawe. Hari inzuzi kandi zirebana n'umuntu wapfuye. Niba umuntu wapfuye mu buzima bwawe nyakuri agaragara nk'umuzimu cyangwa se ghost mu nzuzi zawe, inzuzi zishobora kuba zerekeranye n'ibintu by'igihe cya kera utakibasha kurekura kuko Roundberg bisobanura. Ushobora kuba wibajije utese umuntu ashobora gupfa mu nzozi ze. Abantu bamwe bahita babyuka mbere y'uko bapfa mu nzozi zabo. Roundberg asobanura ko ibingibi bishobora kuba kubera impamvu zitandukanye. Burya inzozi zishobora kugukangura. Inzozi zirebana n'urupfu zishobora kuba zishyira mu bikorwa ibyo ngibyo biri kuba bigatuma umubiri ubwawo hari ibyo wikorera kugira ngo witabare. Ni umusemburo uzwi nka adrenaline ushinzwe gutabaza igihe hari ikibazo cyangwa se ikintu kibi kigiye kuba ku mubiri. Hari igihe inzozi kandi ziba ziri ku iherezo ritari rigeze. Hari igihe tubyuka mbere y'urupfu mu nzozi kubera ko akenshi izi nzozi zigaragaza iherezo riri kurangira cyangwa se impinduka iri mu buzima bwawe busanzwe ariko itarageza igihe. Urugero, niba uri mu mubano uri kugenda uhinduka aho itumanaho rigenda rigabanuka ariko utaratangaza ko ugomba kubivamo, ushobora kubona inzozi wenda wibona urashwe ariko ukabyuka mbere yo gupfa kuko ibingibi bihagarariye nyine imiterere y'umubano usanzwemo mu buzima busanzwe. Kurundi ruhande, bamwe bashobora kubona inzozi z'uko bapfuye nk'igice cy'inkuru y'inzozi zabo nk'uko Roundberg abivuga. Nubwo kuba mu nzozi zirebana n'urupfu bishobora kuba bitera ubwoba cyane kandi bigateye impungenge, ni ingenzi kwibuka ko inzozi atari ukuri. Ni uburyo bw'ibitekerezo bwo mu bwonko bwawe bwerekana impinduka ziri kuba mu buzima bwawe busanzwe kuko uno muhanga Roundberg agenda abisobanura. Ushobora kwibaza ute se inzozi zirebana n'urupfu zihamya ko hari indwara z'ubuzima bwo mu mutwe? Kuba mu nzozi zirebana n'urupfu ni ibintu bisanzwe kandi ntabwo ari ikimenyetso cya burundu cy'indwara z'ubuzima bwo mu mutwe nk'uko Dr. Harris abisobanura. Ariko niba izi nzozi zikomeza kubaho kenshi kandi zigaruka, avuga ko zishobora kuba ikimenyetso cy'indwara z'ubuzima bwo mu mutwe nk'ubwoba, anxiety, agahinda gakabije, depression, indwara y'ihungabana, PTSD, indwara izwi nka bipolar y'agahinda kavanze n'ibyishimo bidasanzwe by'uburwayi, ndetse yewe hakazamo n'indwara zirebana no gusinzira ndetse n'izindi. Niba inzozi zawe zigutera impungenge, tekereza kuganira n'umuganga w'ubuzima bwo mu mutwe kugira ngo agufashe. Bashobora kugufasha gusuzuma ibyiyumviro byawe ndetse n'ibyiyumvo bituruka muri izo nzozi zawe, kumenya ibishobora kuba bitera izo nzozi, gusuzuma indwara z'ubuzima bwo mu mutwe ushobora kuba ufite, ndetse yewe no kugufasha gutegura uburyo bwo gukemura ibibazo. Ushobora kandi kuba wibajije ese kuki umuntu agira inzozi zihoraho zijyanye n'urupfu. Burya hari impamvu nyinshi zishobora gutuma umuntu abona inzozi zirebana n'urupfu nk'uko Dr. Harris agenda abivuga. Izi ngizi zishobora kuba stress, agahinda, ubwoba, impinduka mu buzima, ibibazo bitarakemurwa mu buzima, ibikorwa bikomeye, impungenge z'ubuzima, indwara z'ubuzima bwo mu mutwe, filime, ibitabo n'izindi nyandiko zitandukanye, imyumvire cyangwa se imigenzo ndetse n'ibyiyumvo, byose bishobora gutuma umuntu yisanga ari kurota yapfuye. Izi mpamvu rero ni zihariye kuri buri muntu kandi ni ingenzi kugira
kuganira n'ubuganga w'ubuzima bw'umutwe n'ibizo zizikomeje kugaruka cyane kandi zikabangamira ubushobozi bwawe bwo kubaho mu buryo ushaka nk'uko Dr. Harris abivuga. Hari uburyo bwo kureka kuba mu nzozi zirebana n'urupfu. Ubu ngubu ni bumwe mu buryo bwagufasha kureka kuba mu nzozi zirebana n'urupfu. Harimo gukemura ibibazo bitarakemurwa. Niba ubuzima bwawe burimo impinduka nyinshi, izi nzozi zishobora kuba zerekana ko ubwenge bwawe bw'ibanga buri kukwigisha kubireka. Kumenya guhangana n'ibibazo mu buzima busanzwe bishobora kugufasha kubireka. Kwibanda ku gihe kizaza nabyo byagufasha. Uburyo bwiza bwo kureka cyangwa se gukumira inzozi zirebana n'urupfu no gushishikazwa no gukora ku buryo uzaba ufite ejo hazaza heza. Igihe usinzira rero, tekereza neza ku byo uri gukora kugira ngo uzaba ufite ejo hazaza heza kandi wishimye. Gushaka ubufasha nacyo ni ikintu cy'ingenzi ndetse gikuru. Niba inzozi zawe zigutera impungenge, bishobora kuba byiza kubona umuganga w'ubuzima bwo mu mutwe ushobora kugufasha gusobanura ndetse no gukemura iby'izo nzozi. Bashobora kugufasha gusuzuma ibishobora kugutera inzozi ndetse no kugufasha kubona uburyo bwiza bwo kubikemura. Iki ni ikiganiro Psychology for Better Life. Niba wagikunze, kura like, kura subscribe kandi niba utarayikora kugira ngo tujye tubana ku biganiro byose tugenda tubategura ndetse ujye uhita ubibona tukibishyiraho. Ndabibutsa ko hano kuri M250 TV tubahuza n'inzobere uburyo bwo gushaka ubufasha bwa bushingiye ku mibanire ndetse n'ubuzima bwo mu mutwe muri rusange. Ushobora kutwandikira unyuze kuri adresi tuba twabahaye aho hasi, ubundi tukagufasha guhura n'abaganga abatherapist, hanyuma bakagufasha mu kibazo icyo ari cyo cyose ushobora kuba ufite. Ku bindi bitekerezo, inyunganizi cyangwa se ikibazo, ushobora no kutwandikira muri comment tukaba twagusubiza, hanyuma udusangize n'abandi kugira ngo nabo babimenye ndetse dukomeze kwaguka. Ikiganiro cyacu cyo nakagaruka. Njye wabakusanyije kandi wowe bagezagaho, nari Muhire Psychologist, naho ubutaha mu kindi kiganiro.